Aba bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazo muherereye impande n'impande ndetse tunabashimira mu Miss Mushambokazi subscribe no utarayikora uyu ni umwe mwiza ngo uyikore ubone ibiganiro byiza Gasaro TV tukugezaho. Mwe mwese mu bitekerezo byo mbyiza muri comment mpora mbabwira ngo murabingenzi aho muherereye hose Imana y'umugisha tuza cyane abantu bari Finland, Belgique, Zambia, Mozambique ndetse n'ibindi bihugu byose mudukurikira no kuri murabingenzi kuri twe comment zanyu. Turazibona kandi no kuri natwe turabakunda ndetse n'abari mu ntara zose z'u Rwanda n'abari mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi rero mbazaniye inkuru ni inkuru nziza cyane ndetse ni inkuru nzi neza ko yakoze ku mutima wa benshi aho benshi mu byamamare byo mu Rwanda bakomeje kugenda mvuga ngo basatira kuba baba bagabo ndetse bamwe muri bo bakaba bamaze kuba umugabo n'umugore cyangwa se mvuge ngo bamaze gusezerana mu mategeko y'u Rwanda. Uyu munsi rero inkuru mbazaniye ndabazanira inkuru z'abantu batandukanye ndetse nzi neza ko benshi muzi cyangwa se munakunda. Uwo turi buhereho rero ni umuhanzikazi ukunzwe cyane ndetse wagiye aririmba indirimbo zikora ku mitima ya benshi cyangwa se zirimo ubutumwa aho benshi bamuzi nka Clarisse Karasira aho ari umukobwa rwose uvuga ati ndu umukobwa w'Imana ndetse n'umukobwa w'igihugu. Uyu mukobwa rero yagiye akora ibikorwa byinshi bitandukanye ndetse benshi banemeza ko ari umukobwa w'umuhanzikazi ufite indangagaciro zuzuye cyangwa se indangagaciro z'umunyarwandakazi. Undi rero turibuze kubabwira turaza kubabwira umukobwa mwiza cyane witwa Mushambokazi Jordan witabiriye irushanwa rya Nyampinga mu mwaka w'ibihumbi 2018. Undi turibuze kubabwiraho ni umusore nzi neza ko mukunda witwa Tuyisenge Jacques akaba ari kapiteni wa ekipe y'Amavubi. Rero aba bose turaje tubabwire ibyabo ndetse reka mvuge ngo ni inkuru nziza yakoze ku mitima ya benshi aho turigiye guhera ku mukobwa w'Imana ndetse w'igihugu Clarisse Karasira. Rero akaba yamaze gusezerana imbere y'amategeko y'u Rwanda n'umusore witwa Ifasha Bayo Sylvain de Jean. Ha rero ndakeka mwarabibonye ko ku itariki ya 8 Mutarama uyu mwaka uyu musore yafashe icyemezo cyo kwambika fiancaye umukunzi we ndetse akanamubwira amagambo akomeye kuri uriya munsi amwambika impeta amusaba ko yazamubera umugore. Rero kuri uyu munsi amakuru hari nuko Clarisse Karasira yamaze gusezerana imbere y'amategeko y'u Rwanda n'uyu musore reka mvuge cyangwa se n'uyu mugabo kuko byamaze kurangira Ifasha Bayo Sylvain de Jean bakaba basezeraniye mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali kuri uyu wa kane tariki ya 18 Gashyantare umwaka wa 2021. Rero ni umuhango ubona ko witabiriwe n'abantu bakeya ukurikije ibihe turimo ndetse ni bihe bitoroshye bya coronavirus aho rwose ubona ko wari umuhango mwiza aho Clarisse Karasira rwose ubona ko yari yamwenyuye yishimye ndetse ubona ko agiye kubana n'uwo yakunze aho kenshi yagiye abivuga cyangwa se mu ndirimbo kenshi yagiye aririmba aho yavuze ati izi ndirimbo naziririmbaga ariko hari message runaka yabagirimo. Rero kuri uwo munsi yaho yamaze kwambikirwa imita ku itariki ya 8 aho Clarisse yanavuze yego ndetse akanandika amagambo akomeye kuri social media zise yaba Twitter cyangwa se Instagram imbuga nkoranyambaga akoresha zigiye zitandukanye aho yatangaje amagambo akomeye ndetse ari mu bwenge aho benshi bavuze ati uyu mukobwa n'umuhanga. Aho yanditse aya magambo ati umutware yansabye kumubera umugabe kazi w'ibikomangoma bye naheraho hemakanira ingabo y'ikirenga aho rwose ubona ko byari ibintu byiza yishimiye ndetse aho yavuze ati nishimiye ko ngiye kubana n'umusore nakunze ndetse nawe wahunze. Rero umugabo wa Clarisse Karasira bakiva mu mategeko nawe yamaze gutangariza Inyarwanda amagambo akomeye aho yavuze ko ari iby'agaciro kanini kuba yafashe ku ibendera ry'u Rwanda akemeza ko agiye kubana n'umutoni we umukobwa ndetse wamurutiye benshi cyangwa se umukobwa wamuhogoje reka mvuge gutyo. Rero bikaba ari ibirori byari byiza rwose aho ubona ko hari harimo umukobwa usanzwe aririmba injyana ya gakondo ndetse ubona ko wari umuhango rwose unejeje ndetse n'ababyeyi babo aho ubona rwose ko bari basa neza ubona ko byari ibintu bitabiriye ndetse bose banezerewe aho ubona rwose ko Clarisse Karasira yarakeye aho yari yambaye white ndetse bakaba bifotoreje kuri Arena Conference.
rero urabona ko byari ibintu byiza cyane binogeye amaso, ndetse reka mvuge ngo tumwifurije ishya n'ihirwe, ndetse yaho urukundo rwabo benshi bakomeje kwibaza ati se Clarisse azarongorwa ryari, nde cyangwa se Clarisse azakora ubukwe ryari, ariko aho yatangaje ko ntago yifuje ko urukundo rwabo rujya mu bitangazamakuru, ndetse akavuga ko yifuje kwereka abafana be ndetse n'abanyarwanda n'abasanzwe bamukunda ko igihe nyacyo kijya kigera cy'umuntu atari ngombwa ko ibintu byose bijya ahagaragara. Undi rero wasezeranye mu mategeko akaba ari umukobwa witwa Mushambokazi Jordan witabiriye irushanwa ry'ubwiza rya Miss Rwanda 2018, ndetse akaba yatangaje ko umutima we wishimye kandi unyuzwe. Ni nyuma yo gusezerana imbere y'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda n'umukunzi we Mbonyi Muvunyi Karim. Mushambokazi rero yabwiye Inyarwanda ko umuhango wo guhana isezerano n'umukunzi we wabereye mu murenge wa Kimihurura mu mujyi wa Kigali, ndetse anavuga ko ibyishimo byatashye umutima we ati ndanezerewe cyane. Ndetse uyu mukobwa yatangaje ko indi mihango y'ubukwe bazayikora bishingiye ko amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 azagenda yoroshwa, ndetse n'uko ingamba zizagenda zifatwa. Rero uyu muhango ukaba witabiriwe na Sheikh Ndayisenga Shirafu, akaba ari we wabaragije Imana mu rugo rwabo rushya we n'uyu musore witwa Mbonyi Muvunyi Karim, ndetse anabasabira umugisha ati uku niko twari twahabaye kuwa gatandatu ushize ubwo umuvandimwe Karim na Mushambokazi basezeraga ku busiribateri. Nyuma rero gato cyane uyu mukobwa Mushambokazi Jordan yagiye ashyirwa story kuri konti ya Instagram ashima uyu mugabo Sheikh Ndayisenga Ashilaf wifatanyije nabo muri uyu muhango ati Sheikh mwarakoze cyane kubana natwe mu gikorwa cyanika. Rero mu kwakira umwaka wa 2021 nibwo Mushambokazi yakiriwe mu idini ya Islamu mu muhango witabiriwe n'abarimo umuhanzi Tizo, ndetse na Sheikh Ashilaf wamwakiriye n'abandi benshi bagiye batandukanye. Rero icyo gihe uyu mukobwa aganira n'Inyarwanda yatangaje amagambo akomeye aho yavuze ati uyu musore Karim niwe musore nari nkeneye ko twazarushinga kuko yujuje ibisabwa kandi ni nawe muhungu w'inzozi zanjye, kuko nyine ibyo nifuzaga ku musore nkunda byose nasanze abyujuje. Uyu mukobwa rero yavuze ko imyaka 2.5 ishize bakundana byeruye na Karim kandi ko ababyeyi babahaye umugisha, bitakaba ari ibintu byashimishije umutima wacu ndetse bituma n'urukundo rwacu rukomera aho ababyeyi bagiye badushyigikira muri uru rukundo. Rero Mushambokazi witabiriye Miss Rwanda 2018 yatangaje ko yishimye nyuma yo gusezerana imbere y'amategeko n'umukunzi we, aho yavuze ati ni umusore numvaga nifuza ko twazabana, ndetse nzi neza ko nawe ari umusore unkunda kandi rwose ntangikimira ku mutima ati niwe musore numvaga nifuza ko twazabana mu bihe byinshi bitandukanye, ati cyane ko twari tumaze igihe mu rukundo aho ari Karimanzi ndetse aho ari nanjye muzi. Rero ndakeka mukomeje kumva ko benshi mu byamamare cyangwa se benshi mu bazwi nabo burya n'abantu nkatwe barakunda kandi nabo burya bifuza ko intambwe batangiye y'urukundo bayisoza, ndetse bakaba bayisoza mu mahoro cyangwa se bakayisoza intego yabo y'urukundo kuko igezweho kandi ibaye successful nk'uko benshi tujya tubyita. Ikindi cyamamare rero tubazaniye kuri uyu munsi ni rutahiza mu w'ikipe y'Amavubi Tuyisenge Jacques, aho yateye ivi yambika umukunzi we impeta yo kumusaba ko yazamubera umugore. Ni kuri iki gicamunsi rero cyo kuri uyu wa kane nawe tariki ya 18 Gashyantare umwaka wa 2021, akaba aribwo amafoto yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga yerekana ko Jacques Tuyisenge yateye ivi akambika impeta y'urukundo umukunzi we Jordan, ndetse Jacques akaba yasabye umukunzi we kuzamubera umugore, ndetse umukobwa nawe nakuzuyaza aravuga ati ndabyemeye rwose cyangwa se aho benshi tuvuga ngo yes. Uyu muhango rero wabereye mu rugo rwa Jacques Tuyisenge aho atuye i Nyamata mu karere ka Bugesera.
Jacques rero yambitse impeta umukunzi we n'ubundi bari basanzwe babana kuva mu mpera z'umwaka ushize ubwo Jacques Tuyisenge yari amaze gusinyira ikipe ya APR FC. Rero Jacques akaba yaramaze mu rukundo igihe kitari gito n'umukunzi we, ariko rwose abo benshi bakomeje kwibaza ate se bite bya Jacques, ariko nawe urukundo rwe akaba atari urukundo rwasakuje cyangwa se rwakunze kuvugwa cyane mu itangazamakuru, aho rwose urukundo rwabo rwari ibanga. Rero amakuru nuko ubukwe bwa Jacques n'umukunzi we ndetse bwari biri muri uyu mwaka ndetse bunateganyijwe muri uku kwezi kwa Gashyantare, ariko burasubikwa kubera icyorezo cya coronavirus, kubera ingamba zo kwirinda iki cyorezo zashyizweho ndetse kikaba cyaratumye n'indi mihango ibanziriza ubukwe yose isubikwa, bikaba biteganyijwe ko uyu mushinga uzasubukurwa leta nifungura bimwe mu bikorwa byafunzwe kubera iki cyorezo. Aho rero benshi bakomeje kwibaza ate se bite bya Jacques, ko twaherutse afite ubukwe ate se byagenze bite, impamvu akaba nta yindi ari ukubera bari barafunze ndetse mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza. Rero abari hafi ya Jacques Tuyisenge bakaba baganiriye n'Inyarwanda, bakaba bavuze ko leta nitanga uburenganzira ubukwe bwa Jacques na Jordan nta kabuza rwose butazatinda buzahita buba, ndetse ko baramutse banafunguye muri uku kwezi kwa kabiri bwahita buba mu mpera z'uku kwezi hatarashira n'ukwezi. Rero Jordan na Jacques bamaze igihe kitari gito mu rukundo bakundana, ndetse bakaba bariyemeje gutera intambwe ikomeye bakaba umwe, ndetse buri wese akaba hafi y'undi ubuziraherezo nk'uko kenshi bagiye babivuga. Jacques rero akaba yapfukamye agasaba umukunzi we rwose, nk'uko mubibona kuri aya mafoto byari bihe byiza cyane, urabona ko ari umukobwa rwose mwiza, bose bari banezerewe basetse, ndetse nkwibutsa ko uyu musore akaba ari umusore w'umunyarwanda wavukiye ku Gisenyi, ukaba rwose ubona ko byari ibintu byiza ndetse binogeye amaso, aho benshi bishimye bakavuga ati burya n'abakinnyi bari kugenda batera intambwe ndetse nabo bagenda berekana ko kuba bashaka bakubaka urugo rugakomera ari ibintu byiza, ndetse ko bava mu busiribateri. Rero ngire ngo murumva ko ni ibintu byiza cyane, aho benshi mu byamamare rwose mvuge ngo muri uyu mwaka wa 2021 bawutangiye neza, aho benshi bakomeje kugenda bashyingirwa, yaba abahanzi, yaba abakinnyi ba filme, yaba ndetse n'abakinnyi b'umupira w'amaguru, urumva ko ni ibintu byiza ndetse ni ibintu byo kwishimira kuko nabo bagira urukundo. Rero uyu munsi twari tubazaniye ayo makuru meza rwose, harimo Clarisse Karasira, harimo Mushambokazi Jordan, ndetse harimo na kapiteni wa ekipi y'Amavubi Jacques Tuyisenge, aho ubona rwose ko muri iyi minsi ubona ko byari ibintu byiza cyane, ndetse reka mvuge ngo byari ibihe by'urukundo rw'ikirenga hagati y'abantu bakundana. Rero reka tubabwire ngo muzagire mwese urugo ruhire, ndetse muzabyare hungu na kobwa, ndetse muzagire umuryango mwiza ugendwa na buri wese, kandi Imana izakomeze kubakira. Reka tuvuge ngo nk'agasaro TV natwe tubifurije ishya n'ihirwe mu rugendo mutangiye, kandi rwose muzahorane amata ku ruhimbi. Rero njyewe twari turi kumwe muri iyi nkuru ni Sandra, nk'ibisanzwe muhorana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye, ndetse reka mbabwire ngo amakuru yacu nakagaruka, nawe utarakora subscribe rwose iyi niyo saha nziza yo kuba wayikora, wishimiye ibiganiro byacu tukugezaho byaba ari byiza cyane, nawe ukanze kuri ako kazogera k'umutuku tukajya tubana umunsi ku wundi. Rero mwese mwaduhaye ibitekerezo byanyu byiza muri comment, murabingenzi kuri twe, nk'uko mara mbibabwira, Imana ibaha umugisha. Ciao naho ubutaha. Gasaro TV.